Muraho bakunzi b'ikinamico Urunana, nizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza, mukomeze kugira ibihe byiza. Tuje kurebera hamwe aho twasize Karemera ndetse na Honorine biga ku kibazo kijyanye n'ubukwe bwabo, ku buryo ndetse mama Karemera yaje kubabwira yuko atazabasha kuba yataha ubukwe bwabo. Ni ikibazo gikomeye cyane, aho Honorine yaje kuba abaza Karemera ati impamvu yo mabukwe atazabasha kuba yataha buriya bukwe bwabo. Yaje kuba yamubwira rero yuko atazi impamvu nawe yabasha kuba atataha ubukwe, akamubwira ati atabutashe ntaribi sinzi impamvu. Karemera nawe yakomeje kugenda amubwira ati ibaze ubwo bukwe mabukwe, cyangwa se nawe ubwawe ibaze ubukwe mama wawe atabutashe ni mama wawe, ubwo bukwe wumva bwaba ari ubukwe bwoko ki? Yakomeje kugenda amurema agatima, twagiye tubibona ariko bigenda biba iby'ubusa. Rero umukunzi wacu udahwema kudukurikira gatanu kuri gatanu, icyo usabwa niba utarakanda ku buto ya subscribe, iki nicyo gihe ngo ube wakandaho dukomeze kwagura uyu muyoboro wacu ucishwaho ibiganiro nk'ibi ngibi by'ikinamico Urunana. Kandi ndabizi neza abantu murukurikira mufite icyo muba mushaka gukuramo, kandi ndabizi neza habamo amagambo yubaka y'ubwenge agiye akomeye. Rero mu buryo bwo kwagura ibikorwa no kubishyigikira, urakanda kuri iyo buto ya subscribe niba utarayikanda, uje muri comment wishimire ibi bikorwa tuba twakoze. Niba ukunda ikinamico Urunana usigemo udutima twinshi cyane, dukomeza n'andi makuru aba agiye agezweho mu nkinamico Urunana tuba twabateguriye. Rero twaje gusanga n'ubundi uriya mugore Honorine nawe asa nkaho ashaka nkaho kubona yuko nyine mama wa Karemera ibintu atabasha kuba yabyumva neza. Twumvisha abwira Karemera ati mama wawe ahinduka rimwe ahinduka nk'ikirere, sinzi yuko wa mungani wawe ibi bintu azabasha kuba yabyihanganira ngo yumve yuko twabana, sinzi icyo twabasha gukora. Ubwo rero babashije kuba bafata umwanzuro wo kuvuga ati byange bikunde tuzabana, n'iyo atabikunda tuzakomeza tubane rwose nta cyakumbuza. Urukundo rwacu rurakomeye kandi urukundo rwacu ruraganje, nta kizantandukanya nawe kuko ngufite, nta cyantandukanya nawe kuko ntago bazi icyaduhuje kandi nta nubwo bazi aho twahuriye. Mukunzi mwiza ndagukunda kandi nkomeje kuba ngushyize ku mutima, umutima wanje uguterera mu bihumbi ibinyabihumbi mu gihe ndimo gutekereza. Iyo nkurebye mbona amaso ameze nk'ay'inyana, nagutekereza imitima nkumva ibaye myinshi. Iyo ni imitoma bagiye bakomeza baterana biha akanyamuneza. Tutagiye kure rero Karemera nawe yaje kuba yamusubiza amubwira ati icecekere mwari, nsukarire mari, ntukagire ikibazo mari. Igihe cyose uzantekereza uzamenye ko nanjye ndi kugutekereza, ntacyo uzabura mari kandi nta kibazo uzagira ndi kumwe nawe. Ndaje tuzasezerane, buri kimwe cyose uzajya ukibonera ku gihe, noneho nta kintu uzigera ubura mari. Dore noneho ko ntacyo wamburanye tutarabana, ibaze noneho nitubana ntacyo uzigera wumburana. Ayo ni amagambo bagiye bakomeza baganira bihereye, muraje muyumve muri episode igiye kuzakurikira. Ayo ni amakuru mba mbibiye yagiye yiganzamo urukundo rukomeye cyane, muraje mubyumve hatazagira ucikwa. Ibi ni ibiganiro mbashije kuba nababwira bigiye kuzatangwa muri episode ikurikiye. Ni episode izaba iryoshye, izagukumbuza kumva indi n'ubundi izaza ikurikiraho. Wowe icyo usabwa, ngiye kujya mbahereza utuntu tw'ubwenge duteguye neza. Icyo usabwa ni ugukanda kuri iyo buto ya subscribe kugira ngo dukomeze kubana muri ibi biganiro nk'ibi ngibi, unasharinga kuri bagenzi bawe ibiganiro nk'ibi ngibi uzi bakunda ikinamico Urunana. Ikinamico Urunana ni iya buri umwe wese wayikunda kuko irigisha, ikuramo amasomo y'ubwenge, ni ibintu byerekeye no mu buzima busanzwe, ni ibintu bigenda bibaho, ibintu biba muri ikinamico Urunana. Rero nayigukumbuje, niba utayikunda uyumvishe wazagera igihe ukayikunda, ukayikundana n'umutima wawe wose kuko habamo ubutumwa bwinshi cyane. Dufatiye ku rugero Karemera na Honorine. Ni abantu banyigisha nanjye ubwanje muri iyi nkinamico Urunana. Sinzi ukuntu byagenda mbaye ntayumvishe gatanu kuri gatanu. Nabonye abantu bagenda batanga ibitekerezo muri comment ati: "Iyo ndaye ntumvishe ikinamico Urunana numva mfite ikibazo," nkagenda mbaseka, ariko nanjye naje gusanga aribyo. Ikinamico Urunana iyo ndaye ntayumvishe numva ntameze neza. Nizere ko nawe rero wumva inkinamico Urunana ifite icyo ikwigisha. Niba ifite icyo ikwigisha, jya muri comment uze kuba wabivuga, wavuga ati: "Nyamara nje iramfasha," ushyiremo udutima twinshi cyane, ariko utibagiwe kuba wakanda kuri iyi buto ya subscribe. Mukomeze kugira ibihe byiza, turaza kuba.